Nkubwire. Genda mu cyumba unzanire wa muti wanjye wa asima munywe, ndumva ameze nabi. Yego mama, gaze murebe. Ihute kandi. Ah. Mama, ndi kubona ikoti ryawe wari urimo umusaza wanjye yaritwaye. Ngwiki? Ndi kubona ikoti umusaza wanjye yari urimo yaritwaye. Ariko uriya muhungu, mana yanjye, arananiye. Ubu se koko yaritwariye iki? Mbega ibiti biryoheye! 44. Amaso nizo. Salamu, fresh fresh. Ukwamiye hano? Jamani, mba nibereye kuri interineti kabisa. To ahantu niho kabisa, ubwo mube mudetse man, turi buze kuvugana kabisa. Hasa nizo uriya mwana chéri wanjye, maze wiki uriya uramuzi se? Turakundana. Kuva ryari? Yego, twashize igihe kirekire. Umva nkubwire agakobwa kwiyamye ku muchéri wanjye, umwihanagure mu mutwe, umukore mu mutwe. 99% turakundana, niyo ukunda wese ubimenye. Kuva ryari? Kuva ryari? Kuva ryari? Hashize igihe kirekire, ariko turi hafi Tugiye kubona kumubaza. tutanabizi. Tugiye kumubaza. Tugende. Cana tugende, nisanga umbeshye. Nyine tugende tujye kumubaza ibyumba. Umeze mute se? Okay. Uyu mupira se ariko manura, ariko turebe niwe mani. Mbaze ngo mbona muri inshuti ze mwamenya ari njyewe n'uyu nguyu akundana. Buriya Hasani agira story ndende cyane. Buriya ibintu bya Hasani ntabwo inkuru ye umuntu yayivuga ngo ayirangize, ahubwo mwebwe nk'abantu muziranye mwahera mukishakira inkuru ye tu mukamwimenyera. Sinakubwiye. Umva ukuntu bimeze. Kicucu Ntabwo gusa. muzi Hasani, ntabwo ari mwebwe afite akunda gusa, afite ni benshi akundana, agenda ari kubabesha mwese. Eh, kumbe ni n'indyari. Ni ntabwo umuzi, dore nguyu n'umupira agomba gutoraguye, nimba mwamumujanira mumujane, dore nguyu mumujane umupira. Mani, reka dupfe ko umujyana. Mumujane. Ubwo mu nyine mukora iperereza. Mubyiborere. Ntumurikire n'icyo gipira, ntumurikire. Salamu. Man, ndi kwihuta cyane bidasubirwa. Yes. Akabora ngiye kureba na yarahiga imbere. Agakiza. Akabora na yarahiga imbere man, kaga t-shirt niko ngiye kureba. Ndi niyo mpamvu Paul kari kuba nabaganije mu Paul. Si tugatora ahubwo se tukaguheza. Nese ahubwo se kari hagana ese? Abakobwa babiri bari kugushaka. Abakobwa babiri ni ubuhora se? Yesu. Bari mumbwiza ukuri nese, oya, icyo nyene cyane ni uwo mupira, mumbwira ahantu. Aba bari kukurwana turabubahaye ngo ni abagore bawe bose. Baciye hagana hese? Mbonye bari kumanuka bagiye. Hano gutya? Eh. Nizo nzira baciye. Nizo nzira baciye. Byarabi nari bikanze, nkomeze turebe. Ariko Sawa. witonde. Kandi nari Witonde, ubwo burasita bugutuma. Oya, nari bi brother brother. Wowe uretse Paul, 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 umva nyine, wowe uretse nyine mbabwire. Wowe uretse.